Yego. Nyirakaza. Ha. Biteze. Ni byiza. Ah. Utuzindukiye mwa. Kavura uri kwisetsa noneho bimeze bite? Na nyine nari naje hano mu gikoni, nabuze ahantu nahera amari, ni hatari. Nabuze ahantu nahera ngo nteke. Ese ko mbona n'umuriro, mbona ntabwo mwacanye? Ah, ntabwo twacanye, ahubwo no bahagararaye hano tuba twimenera habiri. Nari ngiye kubwira sister wanyangaze ngo arabura amazi amucanye. Ah, none se arahura wowe ucana. Bimeze bite se ubu? Ibintu ni fresh. Ah, usigaye ufite chéri. Ufite chéri. Eh, ku ishuri narabyumvishe bivugwa ngo Nyirangazari gasigaye gafite chéri. Areka reka reka. None waba utarabimbwira. Ngo ufite chéri, ngo ariko chéri wawe ikintu umuvugaho ni kimwe. Ngo ni uruhingo. Bamwita ngo Fatizo. Nimba ari Rero ugiye kugahiga ayo matiku. Njyewe ibyo ngibyo wabyumvishije hehe se? Aramukunda. Ah, none se kankubaza, uri Ko inshuti muvuze yanjye. ukarakara. Ko kuri inshuti yanjye nagira chéri se ndakubwira. Ah, ibyishimo usigaye ufite muri iyi minsi. Mbabarira Umu chéri mani. ntabwo yabura. Ntawe mufite, ntabikubwira. Ahubwo Ahubwo tubwire. nyine shana hatari. Ni hatari mani, nta by'aba chéri. Chéri uramufite. Ariko ungana mbabwire. utya do, ngo ungana utya ngo ni gatoya. Ariko ubwo uri umukunzi uba nakundana n'umuntu umeze gutyo. Uraza ugaca ku mabogari nkatwe ukajya None se gukunda mwana ko- ubu dusore Aba nkubwire tungana nakuze gutya. ndeba nambaye ubusa, nkureba nawe ufite akanyoni kawe katarakura kangana gutya, ubu se ubu nabwirwa n'iki niba kangana kuze? Arakoze abakinga. Ntabwo nabimenya. Kandi nanone icya kabiri nawe wambaye, ubwo se nkababwira ukuntu nagira Mbese ntabwo ngo nje kukunyuraho umuntu nabonye. Ibyo se birakaze? Mbese umuntu ubu ngubu umuntu Najya nibuka ukuntu watubaga ibyondo duteretanye, najya nibuka ukuntu wajyaga uri mu twondo, Umuntu nakora uri gukina ngo igorori, uri mu kubita akamari. Ariko ubu narakoze mwana, ntabwo ari ibya kera. Ntabwo wowe Nubwo wari mwatetse ibijumba. None se ibyo birakureba ubundi? Ugize gute? Uhise usimbuka ingingo kugira ngeze kuri ibyo bintu. Oya, yagiye. Ugira cyangwa ufite ubwoba, ubundi nta nubwo biranagira. Nimugoroba mama wawe yazanye ibijumba binini, Cyangwa n'ubundi ndabizi. kwa kundi kagaragara ariko kakingana. Njyewe Usanga imeze kuri tusimbuka, aravuze ati nkuzi kera bimeze gutya na gutya, ukina amagorora, ukiri uri mu twondo, ubwo uhise ugera ku bijumba. Umugabo wanjye, ariko umugabo wanjye avuye. Ako komeruka utarateretekyaga, abasore bose rero warabiriyeho. Muri ntabwo ntereteka. Mu basore bose Ngaho baguterese, bigerageze. bose baguterese bose. Ngaho Bose. bigerageze untere turebe. Byarangiye wemeye agasore kangana gutya. Aya. Niyo nakwemera umuntu umeze nkawe. Ni abahungu. Ariko umuntu ni umuntu uteye Ni abahungu wanyuzeho ukajya gukunda agasore ko hirya iriya. None se wowe kariya gakobwa kareshya kuri iyi ukunda ko mbese uragira ngo ibyo we mbizane, kariya gakobwa kakugera aha ngaha? Bari inshuti Ubu yanjye. ugenda ureba mu mutwe. Bari inshuti None yanjye. niba inshuti yawe, ngenda iki cyawe? Gusa ntiduturanye. None se kuba duturanye turi n'inshuti, none se ugira inshuti zingahe? Kariya gakobwa kakugera aha ngaha, warangiza ngo nye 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 nye, uba warafashe. Uriya mukobwa ntabwo Gusa urimo dukundana. uragenda, nimba muri ino minsi uri guterura ibyuma, urimo uragenda uri bogari pe. Ndi kurya neza, reka ndi kurya neza. Uri kurya neza. Muri iyi minsi ni ruzungu. Inde. Ni ukuvuga ngo wowe uza kunterurira umugore, sibyo? Aha ntabwo namutera. Ariko ako kuva kubwira urarusanzwe abantu bari kuganira, waje ukanansuhuza basi. Si wanyihakanye se? Icyo ari cyo numvishe. Nakwihakanye hehe se? Oya, tuvugishe ukuri, ni ibi ngibi bajya bavanga Gukora umushinga. Rekuraho ugafatana n'iminsi. Unsuhuze. Gusoza iki? Wavuze ngo Nyine mba banza nkubwire. Kuraho izo nshaka. Oya, ntacyo ubimbwira unyegere. Ah, utanantera malariya. Ntabwo byivugiye, wumva akavuga ngo ntawe wamubajije ngo ufite agahungu ngo k'uruzingo, ugenda uruzingo nawe. Nkubwire, usanzwe uyu nguyu nkunda yagiraga byumva azaza agutega ku Mba vuno nkubwire, mu ijosi. kumva, uyu mukobwa ntabwo duteretana. Ah, urwo rutwe rungana n'uruhaza rwa mukeza ngango, uraruzana ukaza kundongorera umugore. Usanze ndi kumurongora. Eh? Uko duturanye kari Murakundana? Kari mushuti wanjye. Wagiturama. Turaturanye bose, abantu baraturana bari gusurana. Nkubwire, uraza ukumva abantu barimo Ahubwo, baragira. mva nkubwire, bro. Wowe ntabwo ushobora kubaza ngo uyu ni Shyira inde. umutima hamwe utuze. Umva, waba utunawe ntunkore umeze. Nimba ari na chéri wawe simbizi. Yo gashira amenyo, ntabwo amaze kunyihakana. Ese Nyirangaza. Ntumaze kunyihakana. Ni wa mugabo numvaga bamaze iminsi bavuga. Uyu nguyu niwe nihebeye. Uyu nguyu mva nutuma ndasinzira. Ziriya nzandiko ndazica. Wambutu nawe urangize umva mubwire uyu musuti mubi gusa. Banza wumve. Banza tuze. Mbere yo gufuha banza wumve ko ibintu bimeze. Ntabwo duteretana kumva umuturanyi wanjye. Mfata nka sister wanjye nta cyabaye nta n'ikizaba. So rero umwana umugore wawe. Warangiza ukamubwira ngo uraterura wafureshye. Nateruye se nateruye usanga muteruye. Uteruye ibyuma. Usanze turi kuganira nk'abaturanyi. Ubu ikariso ntiwayikuyemo. Ayikuramo. Batomba gendera mane turiyunga ibyo wakunze ntiwanabimenya. Ibyanyu nta muntu ntabwo yansiga hano. Gusa icyo nakubwira cyo reka tujyane. Gumana boro zawe mane, gumana boro zawe. Ariko se kuri kumfata, urushaka kumfata ku ngufu. Gufata ku ngufu se. Kuri kunkurura. Ndeka n'ubundi bavuze ko tukinkeneye. Manda yarangiye. Ubundi ngira ute? Nyine mubwire. Manda se yarangiye. Mbwira ndi kubyumva. Ese niba ari dukundana kuki nemeye akagenda. Ariko se vipi zawe? Ako wakoroshyemo. Wavuze ko utanzi. Ndakuzi cyane rwose pe my sweet my honey ubwo ni wanansohoye. Ako ujya woroha. Ariko se reka nkubaze wowe ubwawe wivugiye n'umunwa wawe ngo ntabwo nkunda. Ndagukunda. Ni ukuri kw'Imana ndagukunda. Maze waje nambaye neza. Ugakureba ingegera y'umukobwa yarangiza. Ubu se ziriya nzandiko wazandikiraga. Ni ukuri kw'Imana ndagukunda mva niwe musore nihebeye. Uzi kwambara neza watebeje nk'abasore ba viziyo. Mva nkukunda by'indani nkukunda byuzuye. Ni izina rya Mungu. Je t'aime. Ubu buriya buhungu nibwo wirirwagana nabwo. Muririmbire ujya harana umuturanyi. Ni umuturanyi pe. Umuturanyi nuza gukurakuza. Yaraje kureba ko ibijumba hari ibijumba twasikaje ninjoro. Umuntu yitwaza ikijumba akaza gukurakuza umurimo w'abandi. Ese none ubwa mbere wumvishe ko umuturanyi ashobora kuza kurya mu baturanyi. Akarya n'ibyo atatetse. Ariko waretse. Reka nze nitahire n'ubundi nteye umwana. Aho basi mbabarire. Mbabarire sho. Nakubabariye. Nimba mbabariye hari ubwiyunge ubwiyunge bugaragaza ikimenyetso nk'ikimenyetso rero kinyereka ko wanyambabariye. Icyo kimenyetso wowe cyo wampaye ikimenyetso cyuko utanzi. Mwese nimba mbabariye reka ntukagire inzika. Babivuze ukuri koko. Ntukagire inzika. Ubuse ugegere nicyo kugira inzika. Nkubwira akantu. Umugabo bandi kutana. Ndeba nyine ba romantique ndeba. Nagutunganya kuko waje utangiye mikoro. Vuga vuga. Ngabo ba romantique se. Ndashaka gutaha buriya. Nyine bantu ndebe. Nyine ndagira ngo umuntu basi mbabarire. Nimba ushaka kutuzongera kuvugana ntabwo nzongera umva ntabwo nzongera kumuvugisha. Kandi wanyihakanye ku manywa y'ihangu. Nimba nakwihakanye kuki yagiye nkemera akagenda. Nka mbiri sha. Urambabarira? Nakubabarira. Ngaho nyine nyereka kumbabarira. None se ikindi kigaragaza ko naguhobeye. Mubizi kwitama. Koko Mana y'isi n'ijuru. Ariko ntabwo uzi ko dusenga. None se gusenga ariko ngo ngume ku munwa nanjye nguye kwitama. Ariko menye umaze kuba igipagani wowe. Nano kwitama, nano kwitama. Ikimenyetso cy'ubwiyunge. Uracyari umu ADPR buriya. Nanjye mubwiye kumbwiye kwitama nta bidanje. Gira kwitama. Ninde yabikwigishije? Ni uriya muhungu? Uriya muhungu se kari umwana, uriya muhungu no naracyari umwana nta n'ibyo azi. Ni wowe ubizi. Thank you. Hey. Ndakunda. Tugende umperekeze wambe shu. Uri mwiza. Nderu nyine se ubundi imanura aha ngaha ko ajya romantike koko. Nasi se wowe wahiyirije. Genda nyine umbwira neza. Ko se ushaka ko nkubwira iki? Genda umakeya.